inshuti ya Yesu arukiye mu gituza cye asinziriye mu rukundo rw'Imana ararutse umukunzi w'umwami Yesu impumuro nziza ya Kristo yamenyesheje abantu ibyo gukiranuka asoje umurimo we ararutse inshuti ya Yesu arukiye mu gituza cye asinziriye mu rukundo rw'Imana ararutse. Ku munsi w'ejo ku wa kane tariki ya 3 z'ukwa kane 2025 nibwo inkuru yaciye igikuba ko Alain Mukurarinda Bernard wari umuvugizi wungirije wa Repubulika y'u Rwanda yitabye Imana. Abantu babyakiriye nabi, bamwe babyakiriye bashidikanya, abandi babyakira barira, abandi batangira guhanahana amafoto no kwandikaho ubutumwa bumuherekeza n'andi magambo menshi. Hanyuma inkuru zirandikwa mu bitangazamakuru bitandukanye, by'umwihariko ibitangazamakuru bikomeye mu Rwanda, ibitangazamakuru abantu basa naho bareberaho amakuru bakemeza yuko ibintu byabaye cyangwa se byavuzwe ari byo, ndetse no ku mbuga nkoranyambaga z'abantu bazwi, by'umwihariko byanditswe biratangazwa. Gusa mu gihe kidatinze, mu gihe kitarenze amasaha 2, abantu none babona indi version y'abantu bari barwaje Alain Mukurarinda bavuga yuko ameze neza, atapfuye, ahubwo ko ikibazo yagize cyo kujya muri koma cyatumaga ubuzima bwe bujya hasi, ubundi bukongera bugasa naho buzanzamutse, ariko still akiri muri koma. Hanyuma benshi inkuru zirahanagurwa, benshi bongera kuvuga yuko bagiye gutegereza umuryango kazatangaza cyangwa se ugashyira hanze itangazo rivuga neza ubuzima bwe uko ameze, nuko byifashe mu bitaro harwariye, aho yararwariye mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal. Hanyuma mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki ya 4 z'ukwa kane 2025 Alain Mukurarinda ku myaka 55 bikaba bitangajwe ko yitabye Imana. Umwe mu barwaje Alain bakaba baranakoranaga by'umwihariko muri The Boss Papa Reboye, yafashaga abahanzi, yanazamuye benshi mu bo mwakunze cyangwa mwamenye nka Bagisupusupu n'abandi, naho yakoreye indirimbo ze bwite mwakunze zirimo umudiho wa Kinyarwanda. Uyu umwe mu bamurwaje cyangwa mu bamubaga hafi by'umwihariko ubwo yari mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal, twavuganye mu masaha ya mu gitondo arimo ararira, arambwira ati noneho iya nkuru ibaye impamo, birarangiye, umubyeyi wanjye aratabarutse. Yamufataga nk'umubyeyi we kubera yuko mu kazi akora uyu munsi bitewe na security cyangwa z'umutekano we, ntabwo turi butangaza amazina ye, niwe wamuremye, niwe wamugize uwo ari we, niwe wamuhaye ubushobozi, niwe wamuhaye amaboko, niwe wamugize uwo ari we uyu munsi. Yampamagaye ambwira yuko ashinguwe no kumenyesha yuko Alain Mukurarinda yitahiye. Alain Mukurarinda apfuye ku myaka 55. Imbuga nkoranyambaga z'abantu bazwi n'abatazwi mu Rwanda zapostinze uyu mugabo zimwifuriza kurukira mu mahoro. Abo bakoranye nabo babanye amagambo yabayiyanga ku muryango we, birumvikana ko ari bindi. Umuryango mugari w'Abanyarwanda ushenguwe bikomeye n'inkuru y'urupfu rw'umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda. Mu byamurangaga harimo ubupfura butangaje, kuganira na bose no kugira inshuti zitandukanye zirimo n'abakiri batoya, ndetse akisanisha n'abahanzi mu gihe cy'ubuhanzi kandi agakorana n'abanyepolitiki mu gihe cya nyacyo. Kubera akazi yakoraga kajyanye no kuvugira guverinoma y'u Rwanda, nta kabuza mu bihe bitandukanye uragenda wumva ibiganiro agiye atanga ahantu hatandukanye, nk'uko natwe yaganiriye natwe mu minsi ishize.
mbere na mbere duherutse kubumvisha ikiganiro cye arimo aganira na radiyo na televiziyo by'u Rwanda asobanura ikibazo cy'amakimbirane ari mu burasirazuba bwa Kongo, aho u Rwanda ruhagaze kuri aya makimbirane ndetse n'uko u Rwanda rwifuza uko ibiganiro by'impande zombi byakabaye bigenda. Nta gihe gishize iri jwi aritambukije riri mu majwi ya vuba ahangaha yafashwe n'abanyamakuru asobanura ikibazo kiri mu burasirazuba bwa Kongo, icyo gihe n'igihe u Rwanda rwari rumaze gucana umubano burundu n'Ububiligi. Ni icyemezo kitahubukiwe cyatekerejweho, kandi nanavuga yuko hagiye haba icyo nakwita n'integuza, kuko nigeze kubona kuri Twitter ya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ububiligi yakoresheje ijambo disproportionné mu Kinyarwanda, sinzi, ni nkaho ni icyemezo kitagize aho gihurira na situation cyangwa n'ibyo twari turimo, ko gikabije, ko cyarengereye, cyihuse, nabyo byose bikubiye mu cyihuse, gikabije, cyarengereye. Ariko ahangaha umuntu akaba yakwibaza icyo ashaka kuvuga kuri disproportionné. Ese ntabwo u Rwanda rwagiye ruvuga ruti nyamara byagenda gutya ibintu muri gukora? Reka ndetse tunahere no ku mubano wihariye u Rwanda rwari rusanganywe n'Ububiligi kubera amateka. Hari ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo. Ububiligi rero bukanagira uwo mubano wihariye cyangwa umwanya wihariye kuko bwakoronije Kongo, cyangwa se Kongo yari umutungo w'umwami w'Ububiligi nk'uko bivugwa mu mateka. Ububiligi buragizwa u Rwanda kugera bubonye ubwigenge, yewe bunaragizwa Burundi. Ni ukuvuga ngo Ububiligi muri kano karere bufite umwanya wihariye mu mateka ya hano, ariko uwo mwanya wihariye uhabanye n'ibikorwa cyangwa se n'imyitwarire Ububiligi bwagize muri ino minsi. Kuko muri iki kibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo bigaragara neza yuko Ububiligi bwarabogamye, kandi bushingiye kuri wa mwanya na komojo bufite, bwakagombye kuba bwaragiye hagati y'ibihugu byombi, akaba ari buba ubwa mbere mu gushaka guhuza ibihugu byombi, kubyumvikanisha, kuba umuhuza kugira ngo ikibazo kibe cyakemuka. Kuko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ifite ibyo ivuga, u Rwanda rufite ibyo ruvuga. Nk'Ububiligi rero bwakoronije, reka dukoreshe ijambo gukoroniza ibyo bihugu byombi, ruzi amateka amabi n'ameza yabaye muri bino bihugu, ruzi uko imipaka yakaswe, ruzi uko indangamuntu zanditswemo amoko, ruzi kugeza uko byagenze ku bwigenge. Abo bose, ibyo byose Ububiligi burabizi. Yewe ubanza hari n'ibyo dushobora kuba tudafite muri za archive ntibitse mu Bubiligi. N'ikimenyimenyi, tuvuge nk'ibihugu nka biriya biba biri mu burengerazuba, biri muri Union Européenne, za Polonye cyangwa se biri ruguru biri muri Union Européenne bitazi u Rwanda kurwumva gusa, kugira ngo bagire icyo bafataho icyemezo, baravuga bati hariya ninde hafite influence, bakaza bakabaza Ububiligi. Urumva rero Ububiligi umwanya bufite bukaba bwarageze aho kugira ngo ahubwo bumuhuza buhitemo gufata uruhande rumwe. Ibyo ngibyo ni ibintu u Rwanda rutakomeza kwihanganira. Ubwo twari tuvuze gusa wenda duhereye mu mateka. Noneho tuza imbere, hari muribuka n'ibyabaye u Rwanda rushyiraho ambasaderi mu minsi ishize, bashyizeho ambasaderi. U Rwanda ntirubibwiwe ko bamwanze cyangwa se batamwemeye, bibanza kujya ngira ngo mu itangazamakuru no mu miryango imwe n'imwe iri hariya ihakorera, hanyuma biza kubwirwa u Rwanda. Ariko ugasanga ambasaderi banze, baramurega cyangwa se wa mugani w'Abarundi baramwagiriza ngo aho yaciye muri Kongo, baramwagiriza aho yaciye muri Afurika y'Epfo.
nta cyaha yigeze ashinjwa cyangwa se ngo ageremo hagire inkiko zibimuhamya. Niba baranayivuze sinzi niba ari impamvu ifatika, kuko ari impamvu ifatika icyo gihe u Rwanda rwashyiraho undi. Muri diporomasi niko bigenda, iyo bashyize ambasaderi igihugu gishobora kumwanga, ariko nubwo bitajya ku karubanda ibihugu bibivuganaho bakavuga ati ntabwo tumwemeye kubera impamvu izi n'izi n'izi. Akenshi si ubwa mbere byabaye, si ubwa kabiri byabaye. Iyo bibaye hashyirwaho undi ambasaderi. Niba hatashyizweho undi ambasaderi rero nuko wenda izo mpamvu zitagaragaraga. Ukibaza impamvu u Rwanda nyine n'Ububiligi na wa mubano wihariye batabasha gukemura ikibazo nk'icyo ngicyo. Nk'uko bigenda muri diporomasi, icyo ngukoreye nanjye ndajya gukorera, ubwo igihe cyabo cyarageze nabo ambasaderi wabo acyuye igihe bohereje ambasaderi mu Rwanda, ubwo nyine u Rwanda nabwo ntirwamwemera. Ntibivuze ko za ambasaderi zidakora, ba charge d'affaires barahari. Niba hari n'ibikorwa bikomeye wenda bigomba gukorerwa ku rwego rwa ambasaderi, ushobora kuvuga utoke uri mu Budage cyangwa se uri muri Luxembourg, arebe kuri icyo kibazo. Nabo bakaba hano bakavuga bati uri Tanzania se cyangwa i Burundi, arebe ibibazo biri hano mu Rwanda niba ari ibigomba gukorwa ku rwego rwa ambasade. Ariko noneho reka turebe n'ibyabaye ejo bundi ubwo bavugaga ngo tariki 18 bahagaritse, u Rwanda rwahagaritse ubutwererane. Ntekereza ko nabwo cyari igihe cy'iki cyo kuganira. Bahagaritse ubutwererane kubera iki? Kubera ko Ububiligi bwagize ya myitwarire nakubwiye, bwakoze uko bushoboye bushyiramo ingufu zishoboka zose. Ngira ngo ibyo bintu byaherukaga Ububiligi bwaheruka kubikora ku Rwanda ubwo basabaga ingabo za minuari zari hano kuva mu Rwanda mu gihe cya jenoside irimo igikorwa. Murabyibuka, bagasiga minuari kagenda igasiga abantu ibihumbi bingahe, niba ari ibihumbi 2 muri Eto bakabica. Kigenda niba mwibuka neza nuko ari Ububiligi bwagenda none kubisaba. Iyo lobbying cyangwa se iyo militantisme ni icyo gihe herukaga. Nyuma amateka yarakomeje arahinduka, Ububiligi buza no kubisabira imbabazi ku mugaragaro. Ariko uko gushyira ingufu mu gukomatanyiriza u Rwanda, ukagenda ukabisaba mu bihugu bitandukanye, ukabisaba mu miryango mpuzamahanga itandukanye, ukabisaba mu miryango cyangwa se mu bigo by'imari bikomeye, ari ibiguriza u Rwanda cyangwa se bigirana ubufatanye, kugira ngo barukomatanyirize mu rwego rw'amajyambere, barukomatanyirize barufatira ibihano. Noneho ukibaza uti nk'uko natangiye mbivuga, iki gihugu ko ari igihugu dufitanye ububani bwasabiye u Rwanda gukomanyirizwa. Rwose aho hose biranavugwa, biranaganirwa, yewe nabo ubwabo bageze aho barabifata bakomatanyiriza u Rwanda mu nteko y'iwabo, ariko bakarenga bakajya no gusaba aho hose. Ibyo ni ibintu byavuzwe biganirwaho, ntago byajya kugera aho ngaho Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga atarabiganiriye n'undi cyangwa se ataranabiganiriye na ambasaderi hano. Ntibibaho. Ni nayo mpamvu no mu itangazo ubona yuko ari itangazo ryafashwe ryaratekerejweho. Ibyo bintu ubu no ku mugaragaro, ariko hari n'abagiye babishyira kuri za rezo sosiyo, abadepite bamwe bahagurutse barimo babisaba. Noneho ukaba wakwibaza uti kuba wabisabira u Rwanda, ese icyo u Rwanda cyo ruvuga kirubangamiye muri iki kibazo cyo mu gishyirahe, ko ibyo bashingiraho byose bavuga u Rwanda rufasha M23 kujya kwimura y'agaciro. Reka dufate n'iyo raporo ya Nations Unies cyangwa y'umuryango w'abibumbye, ariko hari naho bavuga bati guverinoma ya Kongo ifatanyije na FDLR, dore inama zabereye, dore abazigiyemo, dore uko babaha ibikoresho, uko babatoza, uko bavanze. Mwigeze se mwumva ibyo ngibyo hari ibyo bakomozaho? Ukibaza ukuntu nyine ushobora gushyira ku umunzani ukagenda ugahengerekera ku ruhande rumwe. Ni nabyo nakubwiraga rero nti ibyo byose byagiye biganirwaho, byagiye bivugwaho, hari aho bigera ugasanga rero ese wavuga yuko ukomeje kugirana umubano n'igihugu runaka, ariko ugahindukira ukajya kubwira ibindi byose, indi miryango yose, ibindi bigo by'imari byose ni mubane. Uwo mubano waba usobanutse. Bivuze ngo rero ni nkaho ntacyo byari bikimaze, byari kuba ari ukubeshyana hagati
y'ibihugu byombi urimo aho nk'umuntu ufite nako wagize uruhare no mu mateka y'ibyabaye hano mu Rwanda kuva na kera, ufite urwo ruhare cyangwa ubwo buremere bw'umubano wihariye, aho waje gufasha abantu wahisemo uruhande rumwe, umaze no guhitamo uruhande rumwe ntunavuze uti wenda reka mpisemo uruhande rumwe ndushyigikire ibyo ruvuga, wongeraho n'akarusho reka nabariya abonashyize ku ruhande njye kubakomatanyiriza rwose. Iki cyemezo ubwacyo mu buryo bwumvikana cyangwa bufatika kivuze iki? Kivuze yuko nta mubano ugishingiye kuri diplomasi cyangwa se ububanyi n'amahanga hagati y'ibihugu byombi kuri za ambasade uhari. Ambasade zirafunze? Zirafunga. None se niba bavuze wanabibonye no mu itangazo bavuga ati zizafungwa, abakozi runa bazagenda mu gihe kingana gutya, dushingiye ku masezerano mpuzamahanga, amazu nibara yabo, za archive zabo n'ibiki byose u Rwanda ruzabirinda nk'uko amategeko cyangwa se amasezerano mpuzamahanga bashyizeho umukono babyiyemeje. Ambasade zirafunga, ntawe uzongera gukora, ntawe uzajya kwaka visa, ntawe uzajya, ubwo byo birarangiye ku mpande zombi. Ku mpande zombi, kuko n'Ababiligi bavuze yuko nabo nako muri diplomasi nigeze no kubikomozaho niko bigenda, icyo umwe agukorera n'icyo agukorera, ubwo nabo n'abari mu Rwanda nako n'abakozi ba ambasade y'u Rwanda niba hari abari bakiriyo, ubwo nabo barabaha amasaha 48 nabo batahe, ambasade zifungwe, nabo baturindira ambasade na za archive zabo. Ku bindi bikorwa hano mu Rwanda, wenda abantu bazi amashuri y'Ababiligi ahari afite n'iryo zina rya za École Belge, ibikorwa by'ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi, ingendo, ibireba bikorera, ibireba imiryango itari ya société civile, ahubwo byo biragenda bite? Ubundi ku bindi bikorwa nk'uko bikomojeho by'ubucuruzi cyangwa se n'ibindi, amashuri niba ishuri aba ryo tunaheraho, nk'ishuri ntago urabona umwaka wari ugiye gushira, uzashira mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu, nta kibazo bagombye kugira nibura kugeza umwaka ushize, higamo abana benshi. Urumva iki gikorwa icyabaye ni ikirebana n'abakozi muri ambasade na za ambasade. Ririya shuri rishobora kuba ryanabonaga subvention cyangwa se igice kimwe cy'ubufasha na guverinoma y'Ububiligi, yaba communauté française ariyo hari ibyo yatangagamo. Ibyo ni ibintu bishobora kugira ngo abana batabigwamo, n'abarimu babigisha, abarimu babigisha navuga ko nka 90% ari Ababiligi, ntago bo ntibirukanywe. Nuvuga nta umukozi usanzwe uri muri ako kazi k'ishuri ntago yirukanywe, ntago bimera nk'ibyo muri ambasade ku buryo batageza mu mpera z'umwaka bakarangiza umwaka. Ariko niba hari bisobanuka neza, niba hari subvention batanga cyangwa amafaranga igice kimwe batangaga nka guverinoma y'Ububiligi, niba nta butwerane bugihari, urumva n'ubundi n'amafaranga baba barateganyije budget y'umwaka ishobora kugenda ikarangiza uwo mwaka, ariko urumva nta yindi yatorwa. Ubwo ishuri inyuma yaho no kuzareba ubundi buryo ryakora, cyangwa se wenda umubano waba wagarutse abantu bongeye kubiganiraho. Uvuze ibikorwa by'ubucuruzi, hari indege zigenda Rwandair, hari ijyayo ikagaruka, SN Brussels iza hano ngira ngo ni nka 5 mu cyumweru. Ibyo ni ibikorwa bishobora gukomeza, wenda bikaba byabangamirwa n'iki nuko rimwe na rimwe hari ibintu bakeneraga muri ambasade ukabisanga i Kigali. Niba bavuze bati ambasade runaka iri Bujumbura cyangwa se Nairobi ni isigaye ihagarariye inyungu z'Ububiligi, kuko inyungu z'Ububiligi ntabwo zita zishira, ntabwo ntibishoboka. Uretse no kuba ushingiye ku mubano wihariye n'amateka yihariye u Rwanda rufitanye n'Ububiligi, n'ibihugu bisanzwe ntabwo bishobora bidafitanye nyine uwo mubano wihariye, ntabwo bishobora gucana umubano ngo uhite uvuga ngo inyungu zirashize. Ububiligi buri hano kuva ryari? Mu 1910 intambara mbere y'isi kirangira, ubwo ndetse 18 19, urumva ikinyejana kirashize, cyarahise. Ntabwo rero uwo mubano umeze gutyo, nubwo ushingiye kuri za ambasade uvuyeho wavuga ngo ibintu byose birahagaze, iby'ubucuruzi cyane cyane ko ari n'abantu ku giti cyabo. Ejo ntabwo ntibyagutangaza. Uyu munsi ugiye no kureba, dufate iriya ndege twavugaga SN, usanga hakomatanyirijemo ibihugu 3 4 5 bifitemo imigabane.
ku buryo utavuga ngo wenda igihugu cy'Ububiligi gihagaritse ku bwacyo iriya ndege. Byose birashoboka, ariko ubundi tugendeye ku itangazo dufite ni ibirebana n'ibishingiye ku mubano ushingiye kuri za ambasade. Abo mu bakozi muri ambasade nyine baragenda, ambasade zirafunga, ibikorwa byakorwa na ambasade byose birahagarara, ariko iby'ubucuruzi bishobora gukomeza nk'uko bitanakomeza. Ariko ubundi uyu munsi cyane cyane nk'icyo warobajije cyari iriya shuri ryo kuba ryageza mu mpera z'umwaka w'amashuri, byo niyo mahirwe menshi ahari. mwavuze kuri ambasade y'Ububiligi, muvuga ko y'u Rwanda yari iri mu Bubiligi, byo biragenda bite dore ko mu Bubiligi hasanzwe ari naho hari icyicaro cy'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi, kandi uwabaga ahagarariye u Rwanda mu Bubiligi ari nawe wabaga ahagarariye u Rwanda mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi? Oya, aho ngaho nta kibazo gihari, kuko uhagarariye u Rwanda mu Budage yahawe izo nshingano. Ntago Union Européenne, nubwo uyu munsi nabonye hari bamwe na bamwe ku giti cyabo yafatiye ibihano, nabyo kandi iyo militantisme cyangwa se ubwo bushake none Ububiligi bwabugizemo uruhare. Nta kibazo u Rwanda rufitanye n'umuryango wunze ubumwe w'Uburayi. Uburyo rero uhagarariye u Rwanda mu Budage niwe uhawe izo nshingano zo guhagararira u Rwanda muri Union Européenne. Binyuze mu butwererane bw'ibihugu byombi hari ibikorwa bitandukanye ibihugu byombi bifatanyamo by'iterambere, imishinga n'iki mubwira abanyarwanda muri rusange barimo kubona ibi byose biba, ubutumwa mufitiye abanyarwanda bushingiye kuri iki cyemezo ni ubuhe muri rusange? Icyo umuntu yabwira abanyarwanda ni ukubanza nabo kugerageza kumva aho icyemezo gishingiye. Niba wumvise aho icyemezo gishingiye ukumva impamvu zacyo, ntabwo mvuga ngo byakorohera kucyakira, kuko ugomba kuvuga uti ese ndashyira imbere iki? Ndashyira imbere ubusugire bw'igihugu cyanjye, ndashyira imbere umutekano, ndashyira imbere amahoro, ndashyira imbere kubahana nk'ibihugu, atari uko kimwe gishaka kuvuga ati ngewe mfite ingufu cyangwa se mu buryo ubu n'ubu ni ngewe ufite ijambo kurusha iryawe. Ibyo ngibyo ni byo abanyarwanda bagomba kubanza kumva, niba koko guverinoma y'u Rwanda, guverinoma yabo niba ifashe icyemezo igifashe mu nyungu z'abanyarwanda ndetse no mu cyubahiro cyabo. Ibyo ngibyo ni byo abanyarwanda bagomba kubanza gutekereza. Niba bavuze bati hari ikibazo cy'umutekano dufite, guverinoma ahubwo y'Ububiligi yagombye kuba yaradufashije kugira ngo icyo kibazo gikemuke, aho kugira ngo idufashe turirwariza kuri uwo mutekano tugashyiraho ingamba. U Rwanda ntabwo rwigeze ruhakana ko rwashyizeho ingamba zo kurinda umutekano warwo, ndetse zimwe twaranazibonye, tukumva ko Ububiligi burimo buradukomatanyiriza, bigasobanurwa, byaravuzwe. Ntabwo Ububiligi bwigeze bubishyuza, u Rwanda ruratubeshyira, ntabwo twagiye kubakomatanyiriza. Ibyo twatangiye kubiganira duhere kuri cya cyemezo bavuze ku itariki ya 18. Noneho icyo gihe rero abanyarwanda bakavuga bati okay, ni iki noneho twebwe dushyize ku munzani tugomba gushyira imbere? Ese twemere tubura amahoro, cyangwa se amahoro, ubwo buringanire, cyangwa se ibihugu bivugana atari uko kimwe gishatse gutegeka ikindi kugira ngo bakomeze baduhe imfashanyo? Ubundi se niba hari ikibazo cy'umutekano cyagaragaye, ejo mwumvise Perezida wa Repubulika bisobanura, aravuga ati ariko sinabitindaho kuko hari ibiganirwaho, ariko byaravuzwe muri ino minsi hirya no hino ku buryo ubu ntawe utazi ko guverinoma ya Kongo nk'uko yari yarabyigambye yari igamije gutera mu Rwanda. Ese mukeka yuko niba twebwe abanyarwanda barabidusobanuriye, inzego zibishinzwe muri diplomasi zitabisobanuriye Ababiligi, inzego zibishinzwe muri diplomasi zitabisobanuriye abo banyaburayi, mwari mwumva uyu munsi hari ikintu bigeze bakomoza iyi nteko y'Uburayi yafashe ibihano ko itigeze iterana ngo igire ikivuga ku bacanshuro b'abanyaburayi, ku bacanshuro bayo, ko ntacyo yigeze iterana ngo ivugeho, nibura ngo inamagane ibintu bihabanye n'amategeko yabo n'amategeko yandi mpuzamahanga. Ibyo bintu nibyo abantu bose byagiye bisobanurwa,
intwaro zasanzweyo zaravuzwe, aho zarebaga haravuzwe, uko zanganaga zaravuzwe, hari n'amaplan yafashwe. Mutekereza yuko si ibyo bintu byose u Rwanda rutabisobanura kugira ngo rugaragaze aho impungenge zabo zishingiye, nubwo hari n'ibindi bikorwa byagiye biba. Ntekereza rero yuko abanyarwanda bagomba kubanza gusobanukirwa neza n'impamvu ki icyemezo nk'icyo ngicyo cyafashwe. Nibasanga impamvu zitangwa na guverinoma yabo zifite n'ibyo zishingiyeho zisobanutse, ni ukuvuga nk'uko perezida w'urundi yavuze ati niba koko hari aho bishobora kuza bikagira ibyo bihungabanya, ni ukubyitwararikamo neza, ni ukwizirika umukanda, n'ubundi tuzageraho tubivemo. Ugomba rero gushyira ku muzana ko bati ese ndahitamo amahoro y'igihugu cyanjye cyangwa se ndahitamo kurara rwa ntambi cyangwa se intambara, ngo nuko mfitanye umubano n'igihugu runaka mbona ahubwo kirimo kinkomatanyiriza cyangwa se kirimo kimusabira ibihano, kandi nanjye mfite ibyo mvuga nk'ibibazo. Abanyarwanda rero bagomba rero kubyitwaramo gutyo, bamaze gusobanukirwa bakavuga bati okay, turabyemeye, wenda bizanatuvuna ariko tuzashyira tubivemo, wenda tuzanageraho twongere tuganire, kuko byakabaye ibintu byiza ibihugu byombi biganiriye, cyane cyane tugendeye kuki kuri wa mubano cyangwa se ya mibanire, nubwo yagiye ijya hasi ikajya hejuru ariko ishingiye ku mateka y'ibihugu byombi. Uretse iki gihe, Bwana Alain Mukurarinda mu bijyanye no kumenyekanisha amakuru yerekeye leta y'u Rwanda ntako atagiraga kugira ngo avugane na buri munyamakuru wese wabyifuzaga. Mu kwiyoroshya no kwicisha bugufi bidasanzwe, nibuka yuko hari ku itariki 27 y'ukwezi kwa mbere mu gitondo cya kare i Rubavu, ibintu ntabwo byari byoroshye. Amasasu yavaga hakurya mu mujyi wa Goma yarimo arasa i Rubavu ku buryo buteye ubwoba. Alain Mukurarinda n'ikipe ngari y'abayobozi b'u Rwanda barimo n'abasirikare yaraho ngaho mu buryo butari bworoshye, n'amasasu yumvikana. Bwana Alain yemeye kumvugisha kuri telefone, ari mu majwi yavuba ahangaha kuri telefone naherukanaga kuvugana na Bwana Alain Mukurarinda. Icyo gihe yambwiraga uburyo u Rwanda rwiteguye kwakira impunzi zivuye hakurya muri Kongo, ibyo abasirikare bafatiwe ku rugamba kimwe n'abanyamahanga barwaniraga mu burasirazuba bwa Kongo bagomba guca ku butaka cyangwa se ahandi ariho hose bava ku butaka bwa Kongo basubira iwabo. Bahageze mu Rwanda barimo barinjira bagafata amabisi, hari aho ngira ngo bajyanye i Kigali kugira ngo gahunda zabo bitewe n'aho buri wese agomba kujya ukomeze kumujyanayo. Ibyo ngibyo rero byatangiye birimo birakorwa nta kibazo. Ubwumvikane bumeze gute kugira ngo bahitemo gucanga mu Rwanda? Ntabwo iyo abantu bari mu bahunga babanza kujya muri ibyo bwumvikane, uje wese ahunga u Rwanda rubitari kumwakira no kumujyana aho agomba kujya bitewe n'icyiciro arimo. Mu kanya uvuze abakozi ba MONUSCO baraza bakira. Mu minsi ibiri ishize hazaga abantu navuga bishoboye bakavuga bati twebwe turajya mu mahoteli, turajya kwa bene wacu cyangwa se dufite inzu mu Rwanda turagiye. Uyu munsi hiyongereho ikindi cyiciro ubu turimo tuvugana cy'aba abaturage basanzwe bavuga ati natwe turahunze, abandi bahura amasasu. Abo bose rero icy'ingenzi icyangombwa kigomba gukorwa no kubanza kubakira, noneho ibikorwa bigomba gukorwa bikorwa nyuma, ariko abantu bari mu mutekano. Mwari mwamenye imibare cyangwa uko bangana? Imibare iraza nimugoroba kuko n'ubu tuvugana barimo barinjira, abambere bagiye, abandi bagiye kujyanwa niba aho bateguriwe hano za Rubavu cyangwa se ahari amashuri, hari ibigo, hari amahema. Bivuga ko rero uko umunsi uri bugende urangira niko imibare iraza kumenyekana. Uretse gutanga ubuhungiro, izindi ahanjoma mwakoze ni izihe? Tuvuge nko kubona uko bideplasa, ni bihe bindi mwatanze? Hari abagomba kwideplasa, imodoka zirahari. Imodoka zirahari, ari abajya i Kigali, ari abajyanwa, hari bari bwakirwa hano za Rubavu, wenda hakozwe inkambi. Uburyo bwo kubajyana burahari. Mwari muvuze ko hari n'abandi baturage basanzwe bari kwambuka umupaka baza ku butaka bw'u Rwanda, abo bo batangiye ryari kandi bangana bate mugereranyije? Batangiye uyu munsi muri iki gitondo barimo baraza, urebye nakubwiraga ati nimugoroba turatumenye imibare, kuko niba batangiye kuza ntabwo biri buhagarare, ariko nimugoroba
bwije umuntu yamenya imibare akaba yanayitangaza. abo ngabo bari kujyanwa hehe bari hari gufashwa inkambi zategurijwe hano hafi hose zirahari, nta gitunguranye kirimo, zirimo zirategurwa, ababakira niba haje ari urwaye haje ari ugize gute, ibyo byose birateguye nta kibazo. abandi ni abasirikare bahoze barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo nabo bambutse umupaka mbabonye mu mafoto bari kwakirwa na polisi yo mu burengerazuba. Nabo hari abahari, polisi n'abasirikare babakiriye, abo ngabo ntabwo bari kumwe n'abaturage. Aranjoma zabo babona abasirikare birumvikana, aranjoma zabo zo leta yaziteguye ite? Ibyo ngibyo ni ibintu biza gukorwa, icyo nakubwiye ni uko ikibanza ni ukwakira abantu. Ibyo kwaranja kumenya aho bajya ibiki n'ibiki, ibyo bikorwa nyuma bamaze no gusikirininga no kureba no kumva ikibagenza no kukigenzura niba kuko icyo bavuze ariko giteye koko. Bimenyekana nyuma. Ubu ngubu icy'ingenzi ni ukuvuga ngo niba hari abantu bari ku mupaka bashaka kwinjira, nicyo cyihutirwa kugira ngo bakirwe. None se hari impungenge ko baba bari abasirikare ikibambukije atari uguhunga? Ibyo nta mpungenge zirimo, ni uko urimo uvuga nk'aho abantu bari biteguye ko abantu bari buhunge, ngo uvuge ngo uyu naza ngo turakora iyiharanjuma. Aho ngaho niho nkubwira nti aho ngaho urimo urihuta. Tuzi neza yuko kubera iyi mirwano iri hakurya abantu bashobora guhunga. Iyo rero uzi ko abantu bashobora guhunga uritegura. Aho bahunga biragenda gute, barajya he, bararya iki, bararara hehe? Icyo nicyo kibanza. Iyo baje urabakira ukabageza aho ngaho. Izindi aranjuma zose zikorwa cyangwa ubundi bwumvikane bukorwa butegurwa bugakorwa nyuma ariko babanje kwakira no gukora ibyihutirwa. Nabo ubwo imibare ntabwo iramenyekana birumvikana. Imibare imenyekana buri mugoroba, ndiko igenda imenyekana kuko ubu nkubwiye ngo 100 mu isaha kaza iri 100 byazana nakubwe ntacyo riba rikimaze. Ariko ni mugoroba nkubwiye ntituraye dufite abo ngaba, kuko mu by'ukuri wenda nta nabaza ninjoro abandi bazaza bukeye bwaho icyo gihe nibara umuntu aba afite umubare. Ku munsi w'ejo mwasohoye itangazo munenga yuko umuryango mpuzamahanga utakemuye ikibazo mu mizi uretse gusohora amatangazo gusa. Mu by'ukuri mubona umuryango mpuzamahanga icyo utakoze ari iki? Mumaze kukivuga se ni ukujya mu bibazo, no kujya mu mizi. Mwarimo mumbwira yuko umuryango mpuzamahanga utakemuye ikibazo mu by'ukuri ushingiye ku mizi. Iyo muvuga imizima muvuga iki se? Tuvuga imizi y'ikibazo kiri hariya. Hari ikibazo cy'umutekano u Rwanda rwagaragaje, hari ikibazo cy'imitwe irwanira hariya y'abanyekongo cyangwa se iy'abanyamahanga, urimo n'umutwe ushobora uhungabanya umutekano mu Rwanda, icyo ntawe ukitaho. Hari ikibazo cy'abanyekongo bari hariya bazira yuko ngo bavuga ikinyarwanda, ibyo nabyo bikagira ingaruka ku mutekano w'u Rwanda niyo twakira impunzi. Ibyo bibazo byose nta gihe u Rwanda rutabigaragaje, ndetse na raporo zimwe na zimwe z'umuryango w'abibumbye zabo bahanga ba expert zikabigaragaza yuko guverinoma ya Kongo n'ingabo zayo bafatanya n'iyo mitwe harimo n'uhungabanya umutekano. Ibyo ngibyo rero uretse no kuvuga ngo abanyamahanga ntibabikemuye, abantu ba mbere bagomba kubanza kubikemura nabo bireba ni guverinoma ya Kongo. Igihe cyose rero guverinoma ya Kongo izivugira izindi mvugo ngo igishishikaza u Rwanda no kujya kwiba gusa imitungo ya Kongo, ukirengagiza ibibazo nyamukuru nyakuri biri hariya, niyo mpamvu imyaka ishize iki kibazo kidakemuka. Ariko wenda cyari gukemukira mu biganiro bya Rwanda bitagenze neza, kandi u Rwanda mwabonye ko rwashinjwe yuko ari rwo rutitabiriye ibiganiro, cyane cyane ibyagomba guhuza abakuru b'ibihugu ku ya 15 kwezi kwa 12. Kuba babirushinza ibyo n'uburenganzira bw'ababivuga, ariko na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda we ubwe yivugiye impamvu atagiye. Niba yarasobanuye impamvu atagiye rero niba barumvise batanyuzwe ubwo bakongera bakamubaza, ariko yarayivuze ku mugaragaro. Impamvu ariko Kongo ntiyemera, ntabwo twigendera ku byo Kongo yemera, kuko nibyo yashyizeho umukono imara gusoka ivuye mu nama ikabihakana kandi isize ibisingi. Ibyo rero nta gitangaza kirimo, biramenyerewe. Ni nayo mpamvu iki kibazo gikomeza gukururukana. mu ijambo ryavuzwe n'uhagarariye u Rwanda mu muryango w'abibumbye asobanura ku kibazo, yavuze ko ibikorwa bya gisirikare bya leta ya Kongo ibimaze iminsi bigaragara ngo
bituma umutekano w'u Rwanda uba ugeramiwe, ariko ntabwo bisobanuka neza ibi bikorwa n'ibihe bya gisirikare bya leta ya Kongo bituma umutekano w'u Rwanda bumva ugeramiwe. gusa urumva ibikorwa bya leta ya Kongo bya gisirikare bihe atari ukuwanga kubahiriza ibyo bashyizeho amasezerano ikomeza imirwano. Yakomeje imirwano Kongo yahisemo imirwano twamye tubisobanura mu bihe bishize byashize ko ariyo nzira bafashe. Yahamagaye ingabo za SADC ngo bigende bite, ntabwo yabahamagaye ngo baze gukina umupira. Yahamagaye ingabo z'u Burundi ngo bigende bite, ntabwo yabahamagaye ngo baze kwirirwa bitoza. Ibahamagara ngo baze kurwana. Ibi ni ibikorwa bya gisirikare n'ibikorwa by'imirwano, kandi ingaruka zabyo nabyo zirimo ziragaragara. Ubu se turi kuganira sindi Rubavu nta masasu uri kumva? Yego ndi kuyumva. Nkuko rero turi mu kazi twaje kureba ko ibintu bifashe uvuga uti kwakira abantu n'ibiki byose birimo birakorwa neza. Abantu bavanye ku mupaka mu kanya bari barunze, kandi mu minota 15 20 bose baragiye kubera ko guverinoma y'u Rwanda yiteguye. Ariko umva amasasu arimo aravugira hano. Amasasu n'amabombe urimo urayumva, ni amasasu n'amabombe biravanze. Imvugo ya leta ya Kongo ntabwo ibona ko umwanzi ari M23, ibona ko u Rwanda ngo rwayishotoye. Iyo mvugo wenda ni impamvu intambara ikomeje gutya, niba iyo mvugo yaba ari ukuri. Nkunze ko nawe bitandukanyije, hari imvugo hakaba n'ingiro. Ese imvugo ihura n'ingiro? Aho ngaho ni naho bigaruka kuri cya kibazo wahoze umbaza uti ese impamvu nyakuri yaba yarasuzumwe, impamvu nyakuri irigwaho ku buryo iki kibazo cyakemuka. Hari imvugo nyine guverinoma ya Kongo yashyizeho, ariko ntawe ushuka kuko ingiro ndavuga ni ibibera ahangaha mu burasirazuba bwa Kongo birazwi ku mugaragaro. Suko ukavuga iki ngiki ko ari cyo koko kibera hariya. Aho ngaho rero niho ngaruka kuri bya bindi wahoze uvuga uti Nyakubahwa Spox, cyo ni igisasu numvise giturika kingana gityo. Icyo ni igisasu numvise giturika kingana gityo rwose. Mwarimo muvuga yuko imvugo rwose ngo atari yo ngiro mwende ko mubifata. Imvugo abantu bashyiraho ndetse bamwe bakaba banayigenderaho. Imvuga bamwe urabona hari amatangazo asohoka ibihugu runaka, imiryango mpuzamahanga runaka ikaba yagendera kuri iyo mvugo nk'iya Kongo. Hari n'abandi batavuga u Rwanda bakavuga bati impande zose zifite ibibazo nyaboneka ni mugandire mugire gute. Buri wese bitewe n'uko abyumva n'uko n'inyungu afite uko abyandika. Ariko nkubwire ko imvugo y'uyu munsi ya Kongo ntahihuriye n'ingiro cyangwa ntahihuriye n'ibikorerwa hariya mu burasirazuba bwa Kongo. Mwese mubona impamvu u Rwanda ruguma kugarukamo ari iyihe? Ibyo ngibyo babibaza abayobozi ba Kongo nibo bakunda kubivuga, wenda nuko abo bavuga ngo ni M23 cyangwa se abo baturiye uyu mupaka bavuga ikinyarwanda kandi ari abakongomani, na guverinoma ya Kongo yarabyiyemereye ko ari abakongomani. Ni naho uhindukira ukababaza uti ko aba bantu mwemera ko ari abakongomani bafite ibyo bababaza, kubera iki mushyira mu Rwanda? Ubu nibo bazi impamvu, ariko twamye tubisobanura ni uguhunga responsabilité zawe nk'ubuyobozi bwa Kongo. MONUSCO ubu ngubu irimo irarwana ku ruhande rwa leta ya Kongo, kandi ni ingabo z'umuryango w'abibumbye zishinzwe kubungabunga amahoro. Ubu leta y'u Rwanda ifata ite MONUSCO? Irimo irafata ite MONUSCO? MONUSCO ifata nka MONUSCO ifata nk'umuryango nk'ingabo z'umuryango w'abibumbye, ariko u Rwanda rwibagirwa kwibutsa yuko no kugaragaza yuko iyo myitwarire itariyo, kuko n'aba expert b'umuryango w'abibumbye bo ubwabo bemeza yuko FARDC ifatanya na FDLR. Abona ni umuryango w'abibumbye ubyiyemereza. Ntabwo rero byumvikana, harazamo kwivuguruza. Ntiwakwemeza yuko umuryango w'abibumbye warangije kuvuga ko FARDC ifatanya na FDLR, nurangiza ngo umbwire ingabo z'umuryango w'abibumbye zijye gufatanya na FARDC, mu yandi magambo ngo zijye gufatanya na FDLR.
aho ngaho harimo kwivuguruza u Rwanda ibyo rukabigaragaza ndetse rukazakomeza kubisobanura kugera igihe ibyo bintu bizumvikanira bikanagaragara yuko iyo mikorere atari ntiwavuga ngo abantu bafatanyije na FPR nurangiza ngo yedukire ujye gufasha ingabo za FARDC zifatanya na FPR ku mugaragaro. Ariko Spox abahagarariye ubutumwa bw'umuryango w'abibumbye nimugoroba i New York bavuze ko impamvu ngo bahisemo guhindura mandate kubera ko basanze aribwo buryo bwiza bwo kurengera abaturage cyane cyane abari mu bice by'intambara. Niyo approach bakoze. Ibyo ngibyo nibyo nahoze nkubwira mu kanya, ese iyo mvugo ihuye n'ingiro. Mu myaka 20 bahamaze uburyo bwo babonye ko bagomba guhindura mandate kugira ngo noneho babe barengera abo baturage. Ngira ngo ibyo ngibyo n'uburyo bwo kwisobanura kuko nk'uko mbivuze nibo biyandikiye muri raporo zabo yuko FARDC ifatanya na FDLR. Ntawe uyobewe ko FDLR yashyizwe ku mutwe yashyizwe ku rutonde rw'imitwe y'iterabwoba. Ibyo ngibyo ni ibisobanuro umuntu atanga yabajijwe, ariko ntabwo ari byo nkubwira nyine bibera hano mu burasirazuba bwa Kongo. Ntabwo wakwiyandikira ngo abantu bafatanyije n'umutwe w'iterabwoba nurangiza ngo uhindukire uvuge ngo ngiye kuba gufatanya nabo cyangwa n'ingabo zifatanyije nabo hama ngo utangire kubishakira ibisobanuro. Dusoza muravuga ko nta hantu u Rwanda ruhuriye na M23 muri uru rugamba ruri mu burasirazuba bwa Kongo. U Rwanda rushishikajwe n'umutekano warwo ku nkiko z'u Rwanda n'abaturage b'u Rwanda, kandi nk'uko guverinoma y'u Rwanda yabitangaje inabyemera duhereye ku mukuru w'igihugu, u Rwanda rwafashe ingamba zo gukomeza kubungabunga uwo mutekano. Uretse ko iryo jambo ingamba nazo naryo riragoye kuryumva neza, ingamba z'umutekano u Rwanda rwafashe ubwo no kuvuga ni ingamba rwafashe. Igihe bizangombwa ko rusobanura izo ngamba ruzazisobanura. Icy'ingenzi ni uko iyo rubabwiye ko rwafashe ingamba namwe mubibona mu ngiro, biva mu magambo bikajya mu ngiro, mukabona koko umutekano uhari. Ubu turimo turavugana nk'uko wahoze umbaze mu kanya, n'ubu ndumva amasasu urimo yumva. Ndakubwira ko abari hano i Rubavu nta kibazo gihari, abantu baragenda, nibwo ntagera nanjye, abandi barimo barahava basubira i Kigali. Binabaye ngombwa nibyo wenda twanasohoreza dutanga ubutumwa. Icy'ingenzi cyane cyane abari hano hafi y'irwano bumva amabwiriza y'abasivili, b'abayobozi b'abasivili, bumva amabwiriza y'abayobozi ba gisirikare, nta kindi. Kandi ibyo ngibyo nabyo biri muri za ngamba nkubwiye. Nk'ubu turimo turavugana baje bakatubwira bati mwigireyo mugende, twahita tugenda. Ariko igihe cyose turi hano akazi karakorwa, ibindi bibazo navuga ngo bihari, intambara turayumva. Ntabwo umuntu ari buze kujya kwegera umupaka kandi wumva amasasu avugira aho hirya. Ayo ni amabwiriza baba banatanze bati mwigireyo. Nibyo rero nakubwiraga ingamba zarafashwe zirahari, si ngombwa kujya kuzitangaza izo ari zo zose. Icy'ingenzi ni uko ubona ibikorwa cyangwa ingaruka ziva muri izo ngamba arizo umutekano mu gihugu cyacu n'abaturarwanda. Spox murakoze, ndabashimiye.